Reka mbasuze mwese mwahisemo gukurikira gahunda za BTN TV muri aya masaha saa sita. Uyu ni umwanya tugiye kubagezaho amakuru hagiye kugaruka ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Mu karere ka Nyanza, umugabo w'imyaka 23 yapfuyeho bikekwa ko ngo yaba yiyahuye. Naho umurenge wa Kimihurura ni mu karere ka Gasabo, mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere batunguwe n'urupfu rw'abantu bagera kuri bane, abandi bane ngo bahumye aho bikekwa ko bazise inzoga. Hanze y'u Rwanda, Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yiyemeje guhiga bukware abagabye igitero cy'ubwiyahuzi i Beni. Naho Perezida w'igihugu cya Somalia yahagaritse Minisitiri w'Intebe. Reka mbahe ikaze makuru ku buryo burambuye n'amakuru ngiye kugezwa na Ngeri Liane Iradukunda, nkaba ndi kumwe na Joseph Nyonzima ugiye kumfasha ku buhanga bw'ibyuma. Amakuru yacu munyemerere tuyahere mu ntara y'Amajyaruguru mu karere ka Rulindo, aho polisi ikorera mu karere ka Rulindo yafashe abantu 11 barimo n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Shyorongi ngo bari mu bantu 11 bafashwe bari mu birori byo kwiyakira ngo bikurikira ubukwe bwo mu murenge. Abafashwe n'abatashye ubukwe bwabereye umudugudu wa Kigarama mu kagari ka Bugaragara mu murenge wa Shyorongi akarere ka Rulindo. Ubukwe bwari bwitabiriwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Shyorongi ushinzwe irangamimerere muri uwo murenge na gitifu w'akagari, ngo bakaba bacumbikiwe kuri ubu ngubu kuri sitasiyo ya polisi ya Rulindo kugira ngo bigishwe. Abo bantu bose bafashwe nyuma yo kujya mu birori byo kwiyakira bavuye mu bukwe ku murenge wari wasezeranyije imiryango 10, ariko muri uyu muryango agaragaramo umuntu umwe wanduye COVID-19 ndetse no mu bari babutashye ngo harimo abatari akingiwe inkingo zose ziteganywa ndetse bamwe ntibari bipimishije COVID-19 nk'uko mabwiriza habiteganya. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Shyorongi Nzeyimana Jean Vedaste yavuze ko ngo bakoze amakosa yo kudasuzuma neza niba koko uyu muryango wari wujuje ibisabwa kugira ngo ukore ubukwe muri ibi bihe hariho ingamba zo kubahiriza COVID-19. Akagira inama bagenzi be yo kuba maso kugira ngo batagwa muri hayo makosa. Yagize ati "Twasezeranyije imiryango irimo n'uyu utari hubahirije ibisabwa, ariko kubera ko baje bakererewe ababishinzwe ntibagenzuye neza niba wujuje ibisabwa, arimo no kubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Mu basinyiye uyu muryango habonetsemo n'uwanduye COVID-19. Ndasaba bagenzi banjye kujya bagenzura neza kandi ntibirare ngo bagendere ku cyizere batagwa mu makosa natwe twaguyemo. Niyo niringira Angelique wakoze ubukwe yemeye amakosa bakoze hanabisabira imbabazi. CIP Alex Ndayisenga ushinzwe guhuza ibikorwa bya polisi n'abaturage mu ntara y'Amajyaruguru yasabye abaturage gukomeza kubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Asaba inzego bireba kurushaho kuyakurikirana neza. Aho busanzwe amabwiriza areba ibirori by'ubukwe busezerana imbere y'ubuyobozi bwa leta no mu rusengero, hasaba abantu bose bategura ibirori ko bagomba kuba barikingije icyorezo cya COVID-19 byuzuye ndetse bakaba banipimishije mu masaha 28 mbere y'umunsi w'ibirori by'ubukwe. Ibirori bikorewe mu ngo bigomba kuba byamenyeshejwe ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bwaho bizabera mu minsi 7 mbere y'uko biba, kandi ababikora bakanipimisha mbere y'amasaha agera kuri 28. Nyimerere y'amakuru yacu tuyakomereze mu ntara y'Iburasirazuba, aho urubyiruko rwo mu kagari ka Kageyo ni mu murenge wa Mwiriho mu karere ka Kayonza bavuga ko ngo ikibuga cy'umupira w'amaguru bakiniraho ngo cyamaze kuzura amazi kuri ubu ngubu, bagasaba ko ngo cyakorwa neza bakabasha kujya babona aho bakinira. Mu gihe ubuyobozi bw'akarere ka Kayonza butangaza ko bugiye ushaka icyakorwa kugira ngo icyo kibazo kibashe gukemuka. Yusufu ubona bagenda. Uru rubyiruko rwo mu kagari ka Kageyo umurenge wa Mwiriho mu karere ka Kayonza ruvuga ko hari ikibuga kiri mu mudugudu wa Rugeyo rwajyaga rukiniraho umupira w'amaguru, aho kuri ubu ngo iki kibuga cyamaze kuzura amazi. Ibi ngo bikanatuma aborozi bakifashije mu kuhira amatungo yabo. Nk'ubu ngubu iyo twaje gukina umupira hashobora kuvamo abanyempano batandukanye, ariko iyo tubuzana dukinira urumva ntago twabona ukuntu twazamura impano z'abantu.
icyahoze ari ikibuga dukoreramo imyitozo ariko kugeza uyu munsi nta kibuga dufite urabona amazi yarahuzuye byabaye damu y'abarozi rusange kuko tuburaho dukorera imyitozo urabona urubyiruko hano ni rwinshi turaza tukaburaho dukorera nake kabisa nta kibuga dufite mbere hataraza damu hari ikibuga cyiza dukina nta kibazo ariko amazi nyine yatubereye ikibazo ubyuru rubyiruko rusaba harimo nuko bahabwa ikibuga bajya bidagaduriraho kugeza amahirwe twabonye ikibuga urubyiruko turifuza ko wenda twabona ikibuga pe cyo gukiniramo tubonye ikibuga cyiza turabona ko twakomeza tugakina hakazavamo n'abantu bakwisumbura bakakina no ku rwego rw'akarere umuyobozi w'akarere ka Kayonza nyemazi John Boss avuga ko iki kibazo bagiye kugishakira umuti uburyo ngo gishobora gukemuka mu ngengo y'imari y'umwaka utaha ikibazo cyabanza kugenzurwa neza tukareba inkomoko y'ayo mazi ahaturuka ni ikibazo cyumvikana kandi tutabura gukurikirana turaza kuganira n'abaturage hanyuma turebe yaba mu ngengo y'imari itaha uburyo twabafasha no kukizamura kikaba n'ikibuga kitakabaye cyongera guhura n'icyo kibazo nubwo imikino cyangwa imyidagaduro byagiye bikomwa mu nkokora n'icyorezo cya COVID-19 uru rubyiruko rushimangira ko ruhawe kwidagadura byarufasha mu gihe iki cyorezo cyaba gicishije make Yusuf ubona bagenda BTN mu karere ka Kayonza rakoze Yusufu bona bagenda reka twerekeze mu ntara y'amajyepfo aho hari abaturage batuye mu murenge wa Rugarika mu karere ka Kamonyi bavuga ko site z'imiturire ngo ziri kubateza ibibazo bamwe ngo nta n'icyo zimariye bitewe n'uko ngo mu kibazo cya site z'imiturire hakomeje kugaragaramo ikibazo cya ruswa bagasaba ubuyobozi gukurikirana iki kibazo ni mu gihe ubuyobozi butangaza ko ngo icyumweru muri iki cyumweru dutangiye ngo bagiye kwigira muri aka gace bagakurikirana ibijyanye n'iki kibazo cya ruswa ikomeje kugaragara muri site z'imiturire mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Rugarika Celeste ahusha amaboko kuri uyu munsi mukuru wa Noheli bamwe mu baturage batuye ahazwi nko mu Rugarama uyu ni umudugudu ubarizwa ikigeseri mu murenge wa Rugarika karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda bavuga ko nta Noheli bariye ahubwo bazindutse bariye karungu bari bameze nabi cyane bitotomba amagambo ari menshi cyane yemwe yemwe bati nidutabarwe niba karere nacyo gakoze umukuru w'igihugu n'ugomba kudutabara ni ikibazo cy'amasiti yakomeje kubavugisha icyo twakwita amangambure cyangwa se amagambo menshi bavuga ko ngo bagenda barengana mu buryo bushoboka hatewe amaborune nyuma ngo aza kurimburwa n'abayobozi b'amasite ku nyungu zabo bwite hari n'abahanitse amajwi bati niba nta kantu mutanze nta kiri bukorwe hari n'uwo baciye amafaranga 150,000 mbere yo kureba iki kibazo cya ruswa umva uko bagaruka ku kibazo cyabo Mbwira perezida wa Repubulika nimba avuga ati buri muntu wese umuturage agira ni banyereka bavuga bati hano hari impunzi z'abanyarwanda sibyo hari impunzi z'abanyarwanda bampeje itingi ngende ntereyo mvuge n'u Rwanda ruzamfasha nanjye mbari sibyo ariko kuvuga ngo akantu metero 9 ngo bazitware ngo kugira ngo ace mu muhanda n'umuvunyi mukuru twagerayo tukajyayo tukabivuga ariko ibintu byo kuvuga ngo dutsikamire ngwifi ntoya itunga ini uze ko bafite amazu bakodesha imyaka maze 11 ncumbitse hari uwari wambwiye ati ngwino ngo ucumbike sinimuka buri munsi bwa cyenda na master plan y'akarere bagashushanya kuba ati umuhanda uzaca icyitwa komite ya site iraza kubw'inyungu zayo bwite abantu komite ya site kubw'inyungu zayo bwite igakuramo umuhanda nk'aha tuvugana hakaswemo umuhanda na master plan bawukuramo ku nyungu zabo bwite atari inyungu z'abaturage mu bijyanye n'imiturire baraje badutera amaboroni nyakati ibibanza batera boroni bakata imihanda igomba kugera kuri buri kibanza noneho bageze kuri tere uruhande rumwe bagafata amabrone bakayimura kandi bakayimura kuri tere kandi kuri master plan umuhanda urimo ubwo navuga ngo reka banza nyagacanga imodoka niyabona nyo ntawe nabona kubera ko nta modoka yagira aha kandi bongeye guhanikira icyarimwe bati niba nta gitanzwe ibyo banze kwerura ngo bahamye ko ari ruswa ariko bati niba nta gikozwe ati ubwo ni ruswa nicyo bivuze
ndetse umukecuru umwe yemera ko yanaciwe amafaranga ngo kugira ngo agire igikorwa babe bahanyuze umuhanda iby'amasite ngo byubahirizwe ariko ngo yanga kuyatanga kandi mujyambere niwe wabagenderaga akabakira amafaranga ba muri site anshijana ndamuka sinayabona atuzashake 50 kuki nkiba takwa amafaranga banca umuhanda mwemera uca hagati ijya mu birombe mu bimoteri n'uwo ku mutwe ko mfite ibibanza bibiri ndashaka gutanga amafaranga ye nibwo bishajije wa wundi bari kwa nyensi bawukuramo bahita banyura mu kwanjye hose barahatwara ni akarere banyereka ko babisuzuge hose barahari baze bagiye akarere kavuze hari biba hari imungu Ese icyifuzo cy'aba baturage ni ikihe? Yangwa mudutabarize ku nzego zose zibishinzwe. Sizere dukemura ikibazo ko nago nago twahera mu rupango mwimwe. Icyifuzo nuko kwaza baza ibintu bakoze nk'akarere biceye bakabona ko abaturage bagomba kugira imiturire myiza. Baza bakabisubiza mu bikorwa kuko twararenganye gihe. Ku kijyanye n'iyi ruswa twavuganye n'umuyobozi wa site imiturire wiga batware Andre muri kano gace wakayihakana akavuga ko harimo ibindi. Ubundi master plan irahindurwa n'ubushobora no guhindurwa no mu myaka runaka za ntebe za yose babaye site pilote na n'ubu yo habaye ikibazo babona kidashya nta kibazo gihari ubundi intego ni iyi niyo gutuza umuturage agatura neza batabangamiwe bivuga mbo ruswa ntabyo nzi nubwo avuga iba ariko abandi baturage ku mpande bati arimo ararengera mukuru we hose yagiye arimbura amaborune ndetse n'abandi ngo bafitanye imiryango n'abatamuhaye akantu byatumye tuvugana n'umuyobozi w'akarere ka Kamonyi Dr. Nahayo Silver maze ku murongo wa telefone yatubwira ko mu cyumweru gitaha agomba kuzegera abaturage akumva ikibazo cyabo akamenya ukuri kwabo hari ku murongo wa telefone murongo aho ngaho rwose nafite gahunda nzajya mu cyumweru gitaha nzakorera nzaba ndi okay Ni uguhanga amaso ngo aba bayobozi naho ubundi ngo bitabaye ibyo barakomeza bazamuka hejuru mpaka bageze ku mukuru w'igihugu Ku kibazo cy'abaturage bariye karungu ku munsi mukuru no heri nkaho nta kibabwiye birebera ikibazo cy'amasite imiturire aho bavuga ko badatanze ruswa nta kigenda cyangwa se nta gikorwa aha ni ku rugarika ya Kamonyi ndi Serese nta yurisha amaboko BTN TV Se ntufite aho utuye Bitaho no ari ko mfite ibyo batwaye Yewe rero Mwese murapfuye Kise babitwaye Bajya ku buromba imisi yose Baramaye Ubundi imbashye Yako papa kwa. Karamije. Kwani bagiye kukubaza? Nyuma yaho umuguriye ukora gutegura indyo yuzuye ko ntacyo bigeze umbwira. Wabonye nakigenda se? Se nawe wigiza nka. Buse ntubona ko umuryango washari ikintu cyahindutse. Ndakibona pe abana barasa neza. Nibakirwa baragurika bafite ubuzima bwiza pe. Ariga se nibyo gusa. Wese no zugunurwe guhondobera wagira ngo ariwe natsetse Babyeyi indyo yuzuye ni isoko y'ubuzima buzira umuze ijambo ry'Imana ritwibutsa ko dukwiye kurinda imibiri yacu tukayitaho dufata amafunguro adufitiye akamaro kandi tukayafatira ku gihe icyiza ni uko buri muntu wese ashobora kubona indyo yuzuye ijyanye n'ubushobozi bwe Indyo yuzuye igizwe n'ibirinda indwara, ibitera imbaraga, n'ibyubaka umubiri. Ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango Help Child Rwanda. BTN Event Live. Uburyo bugufasha kuba gukurikira imbona nk'ubona ibirori, inama, n'indi mihango itandukanye live kuri televiziyo cyangwa imbuga zitandukanye nka YouTube, Facebook na Private Link. Nabifuza kwamamaza ibikorwa byabo, nibatugane waduhamagara kuri 0788 4552 45 cyangwa 0788 6654 58 BTN turayoboye muri services za live. Turacyari makuru yacu hano kuri BTN TV munyemerere makuru tuyakomereze mu ntara y'Amajyepfo ni mu karere ka Nyanza mu mudugudu wa Rwesiro mu kagari ka Rwesiro mu murenge wa Busasamana mu karere ka Nyanza havuga urupfu rw'umugabo w'imyaka 23 ukekwa ko ngo yiyahuje umuntu usanzwe ushyirwa mu myaka wica udusimba uzwi nka roketi ubusanzwe Emmanuel tuyishime ngo yakoraga akazi ko kwita ku matungo y'ingurube
Ubu witwa Valence Nzeyimana umukoreshaga yatangaje ko ayo makuru bajyamenye bayabwiwe na mugenzi wa nyakwigendera bakoranaga. Yagize ati nijoro nka saa cyenda nahurujwe n'umukozi wabanaga na nyakwigendera yari kumwe n'abandi baturage babiri bambwira ko harembye kuko ngo hakekwaga ko yanyoye umuti ushyirwa ku myaka wica udusimba witwa roketi. Nzeyimana Valence yakomeje avuga ko ngo babibwiwe n'uko mu icupa iyo roketi yari irimo itari ikirimo cyakora ngo bihutiye kumuha amata nk'ubutabazi bw'ibanze ariko birangira n'ubundi hapfuye. Yeza kuri ubu ngubu Nzeyimana Valence wakoreshaga uwo wapfuye yavuze ko kandi ngo bakeka kuba ngo yaba unyakwigendera icyaba cyamuteye kwiyahura ngo yari amaze ngo yari yanyweye n'inzoga aho yagize ati ngo ikigaragara yari yanyoye inzoga nyinshi ariko ibyo ntibyari gutuma yiyahura ahubwo ngo hakekwa kuba ngo yarafitanye amakimbirane n'umugore we kuko ngo yanamuhaye uruhushya ngo anamuhemba ngo ajye gusangira n'umuryango we Noheli ariko ngo ntiyajyayo ariko ngo nanone nta kindi kibazo yabonaga afite. Umuyobozi w'umurenge wa Busasamana Egide Bizimana akaba yatangaje ko aya makuru bayamenye inzego zibireba zikaba ziri gukora iperereza. Si ubwa mbere muri mudugudu humvikanye urupfu nkuru rutunguranye uruheruka n'urwo mu kwezi gushize k'Ugushyingo mu rw'umusore waguye muri ruhurura umurambo we bawusangamo. Byavuzwe ko ngo yaguyemo kubera ko yari yanyoye arasinda nawe ngo yakoraga akazi nk'ako Emmanuel yakoraga bakaba barakoraga ahantu hamwe. Nyakwigendera Emmanuel asize abagore babiri n'abana gusa amakuru avuga ko umwe batandukanye yavukaga mu murenge wa Muyira mu karere ka Nyanza. Reka tuve mu karere ka Nyanza tugarukane mu mujyi wa Kigali aho mu mudugudu w'intambwe mu murenge wa Kimuhurura ni mu karere ka Gasabo. Mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere ngo batunguwe n'urupfu rw'abantu bagera kuri bane abandi bane bikaba bivugwa ko ngo bahumye aho bikekwa ko ngo baba basize inzoga. Ura mu mama nyine nabaga mu gipangu kiwe ejo twarazamukanye nyine kuko ari umunenge kujya ku murenge bari bamufunze. No nubwo nyine arangije nyine turazamukana ari muzima n'ejo turamanukana ejo yirwa avuga yuko nyine arwaye haje nyine araryama mu gitondo tujya kumureba nyine avuga ko nanone arwaye tumugeje kwa muganga dusanga yapfuye. Izo nzoga rero yatangiye kunywa mu masaha sangane inzoga ntazo yigeze anywa ahubwo yazinyweye nko kuri Noheli kuri nayo nubwo yazinyweye ntabwo aba ari inzoga umuntu aba yanywe kuko anywa nyinshi iyo umuntu yicaye mu kabari. Muri rusange abantu bararanywa amasaha 28 kuri 28 28 kuri 28 bararabanywa ugacye nta masaha bagira yo kuruhuka banywa inzoga banywa inzoga twasabaga rero ko izo nzoga mwabyizigira gahunda ubundi byagenda gute no muri rusange kuko twabonye abantu bapfuye abantu bagiye bapfa umwe agapfa undi agapfa mbese ntibapfiriye rimwe ariko ikigaragara bose banywera hamwe banywera aho ngo muneza bakanywa tuzane na dundu bwonko uwa mbere yapfuye uwa mbere nakodesha no mu rugo wanjye nagiye kubona umuntu aragagaye ati mumpa amazi nuko yapfuye avuga tumuhamagara ambulance umujyana kwa muganga yikoraga hakwarora. Abantu twagiye kumva ejo bundi mu ijoro ry'ejo bundi habanje gupfa umusaza nimugoroba uwitwa Ange nawe yari arwaye ariko atubwira ngo arumva arwaye malariya uzwi ku izina rya Mamarake. Bigeze ku manywa none aha mu gitondo tumuzamukanye tumujyanye kwa muganga muganga ntacyo aramukorera abarapfuye. Ninjoro nabwo hari hapfuye uwitwa Mukunda yaguye kwa muganga uwitwa hari undi mugabo nanone uba mu gipangu aracya Mamarake yitwa Kizito nawe yaguye we mu nzu uwitwa Buribwa Munyaneza nawe bamujyanye nyine nawe yenda gupfa bari kuvuga ngenda hayo bakavuga yuko ngo ari inzoga ariko twebwe inzoga nke kubwanjye ko mbyumva izo nzoga sinibaze inzoga babanyweye kuko nta nzoga nshyashya iri muri no karitsiye izo nzoga bari batuye bazinywa sinibaze uko byaba bimeze. Turatekeka ko wenda hari ababa babafangiye mu nyine wenda nk'ibya gakondo twita nk'uburozi
kuko aba bantu bapfuye n'abarimo gusamba basangiraga n'abantu basa nk'abagira ubuntu ufite akantu ahereza undi aba bantu bose basangiraga kandi bari gupfa bafashwe kimwe turasaba yuko batuvuganira kuko ibintu bira ibintu nta byageze mu rundi rwego kuko byateye indi ntera kuko ntago umuntu umwe yapfa n'undi ngo yongera apfe ibintu ntago ari byo bagomba kutuvuganira cyangwa se nimba ari izo nzoga bari kuvuga zabishe bakareba uruganda ruzikora bakazisuzuma neza zimba zujuje ubuziranenge cyangwa nimba ari umuntu uzirimo nyine ubwo nawe Imana izamutwereka nyine ntawamenya bamwe kuvuga ngo ni amarozi abandi ngo ni inzoga sinzi rero kandi inzoga nanone ntabwo yakica umuntu kandi igihe bahereye bazinywa ntabwo ari ubungubu bapfuye yandi gushyiraho ko ari amarozi ntawamenya kuko umurozi ahari ntabwo yivugira inzoga indaya abasinzi nicyo kintu gikunda kuba gihari rwose umva ahubwo byaratinze kuko abantu bakunda kunywa bakarara banywa bugacya kandi ntisinjya mbona hari no kurya wapi no kwinywereza inzoga gusa ni ukuvuga ko n'ubundi muri aka gace arasanzwe ari umutekano mukeya umutekano muke w'ububari urahari rwose turasaba nk'uko leta tuzi ko ifite imbaraga n'ubushobozi yakuraho ibintu by'inzoga mu bubari hano mu butike bagacuruza ibyo kurya ibyo abaturage bahaha turasaba yuko wenda niba hari n'izindi nzoga zaba zihari ahubwo turasaba ubuyobozi ko bwa dupimira inzoga zihari zaba zitujuje ubuziranenge batubwiye ko banywaga umuneza izo nzoga z'ibyaduka bakazipima ubuziranenge bakara ko babona zujuje ubuziranenge nta kintu ubwo twaba dufite cyo gukora umuntu waba afite uburozi imana yamusanga ikaba umwambura cyangwa agapfa rwose Magaze ma Colombi ti terwa ishema no kurimba wambitswe n'aya magazine y'abasirimu atambuka mu bimbere agahabwa ijambo hakomeye nawe rero hanyura no mucyo muri costume sur mesure amashat slim fit urukweto nkuru n'umukandara bikwereka bazi kwambara amapantaro n'ama jeans azira gucuye ama t-shirt n'ibindi original Magaze ma Colombi yivanira iburayi Magazema Colombe ni muri Kigali Car Free Zone ruhande neza rwa KCB telefone ni 0788683744 na 0788543708 Ntukikwe kuri Novelas TV. Nitwa Carmen. Iyi ni inkuru y'uburyo nageze muri Afrika. Carmen afite urukundo ndetse n'ibyiyumviro byo kwibera muri Afrika. Kibabaje ariko kugira ngo bigereho agomba kubirwanira. Irebere byihariye urugendo rwa Carmen na Julia muri seri nshya yitwa Duvi kuri Novelas TV kuri sheni ya 33. Kugira ngo utacikwe n'ibyiza, gura ifata buguzi ryawe rya Canal Plus uyu munsi ukoresheje MTN Mobile Money. Aho ukanda akanyenyeri 182, akanyenyeri 3, akanyenyeri 1, akanyenyeri 4, akadirisha. Ku bindi bisobanuro, gana umucuruzi wemewe wa Canal Plus cyangwa uhamagare kuri 22200. Noheli ishyushye na Yes Phone! Kimwe na Phantom X! Twabazaniye Come On 18 na Come On 18 Premier zihuje kugira rame ya gigabyte 8 n'ububiko bwa gigabyte 256 n'izindi nziza cyane ku giciro cyo hasi kandi iyo uguze imwe uhabwa indi ya kabiri! Tutibagiwe izindi mpano zishimishije uhabwa ukimara kugura ukanashyirirwamo antivirisi hifashishijwe imashini yabugenewe uguze wese itashyirwa muri tombora y'ibihembo bihebuje nka moto nshyashya miliyoni y'amanyarwanda televiziyo frigo n'ibindi wadusanga mu mujyi iruhande rwa City Plaza cyangwa Nyabugogo iruhande rwa Airtel Center hose harangwa n'igitelefone cya rutura kimanitse ku iduka cyanditseho Yes Phone ku bindi bisobanuro wahamagara 0788211325 muri Yes Phone umukiriya ni umwami Nitwa Anita Pendo umushyusha rugambo kazi Benshi mumbaza imbaraga nkoresha aho nzikura ntabwo nkwisembuye oya ariko nkoresha
amajani asante tangawizi. Ayo ni amajani arimo tangawizi akabamo n'umucyayi cyane. Yani asante tangawizi ti araryoshye cyayi bundi bushya haba mu mata cyangwa se ni mukaru. Asante tangawizi ti yibitse mu buryohe. Amajyani asante tangawizi ti urasanga muri supermarket na boutique bikwegereye. Amakuru yacu reka tuyakomereze ku mu karere ka Muhanga ni mu ntara y'Amajyepfo. Hari urubyiruko rw'umurenge wa Nyabinoni batangaza ko ngo batoroherwa n'ururimi rw'icyongereza kugeza ubwo hari abava mu ishuri ngo batazi icyongereza. Mu ishuri byari kwandika simenye n'ibyari byo ugore nange mfata icyemezo cyo kuva mu kuko nabonaga nta kintu ndimo ndi gukora kuva mu ishuri se navuye mu kuko nakiyo naga ndimo gukorana na mwarimu namusobanuza nese mwarimu zahora mu ijambo rimwe mwarimu se wabonaga w'icyongereza atari kucyumva neza yahaga ari kucyumva neza none se ngiyewe nange ngiye nashaka kugufasha kuko kugira ngo base ni bazane nk'ishuri base manze niga icyongereza nkimenye. Abandi banyeshuri bagenzi bawe mwiganaga wabonaga bwo bari kubyumva neza ku buryo waganira nawe mu cyongereza wapi nabonaga bahaga baganira nawe. Hanyuma ari byo bishobora kuba byagiriza ihembogamizi ku muntu w'urubyiruko wifuza kugenda n'iterambere ry'igihugu. Ndiye mbona umuntu kubona umuntu yararangije nk'ucyo ushobora kuba bakushara kuba nararangije kuba tuyungu uyu mwana kwa kanaka yarangije amashuri ariko akaba hatazi umuntu nawe mu mahanga nk'ahandi mwenda bigisha icyongereza ngo ashobore kuba yamuvugana nawe. Icyifuzo cyanyu nk'abantu mutuye rero hano muri Nyabinoni ni iki? Twe icyifuzo dushaka turumba twebazana basi nk'abantu bigisha indimi kwe tukajya twiga indimi hakaza ikigo kigisha indimi nyine n'icyo tujya muri twe tukajya twiga indimi tukazimenya. Yego uratangira utubwira amazina yawe. Makoze amazina yange ni kacyo tusa pasiyanse. Cyari kijyanye no kuba umuntu yashobora kuvuga mu ndimi zose. Hari urugero mwatanze nk'inkunga ku rubyiruko rurimo rukora imishinga ariko ukaba wasanga mu minsi izaza urugo rubyiruko ruhuye n'uwaruteye inkunga karubaza ati se bigeze he urugero nk'uwa muzungu warurimo karubaza ati se bigeze he ugasanga umwana buzi icyo avuga kubera ko nta n'ururimo afite rwo kwidefanda. Hari ukuntu umuntu aba yarazamutse mu ishuri yiga ariko wenda urugero nk'uwize amasiyanse uba uri mu mibare kenshi ariko ugasanga wangije kwiga ntabwo uzi ururimi ariko byibuze hagize nk'icyumba kiba kiri ahantu kigisha indimi teori koma apane pratikoma kuko pratikoma baragiye ubyandika unabibona ariko ugasanga ntabwo ufite urwo kuvuga. Rero umuntu abashije kuba yabona aho yigira urwo kuvuga ni na kwa kundi umuntu ajya ahandi akabasha kwisabira akazi. Njyewe nshobora kuvuga nti njye mu mujyi nsaba akazi ariko kubera ko rwa rurimo ari rukeya ugasanga undi muntu wo ku ruhande arankoranye kubera ko njye nk'izi ndimi. None mubona icyo kibazo ari umwihariko hano muri Nyabinoni? Ikibazo wenda hari n'ahandi buri wese abaza ku giti cye ariko muri Nyabinoni icyonzi cyo ntabwo mbasuzuguye nta n'ubwo mbagaye ariko icyonzi cye urubyiruko rurimo nk'urugero nka poromosiyo yanjye gusubiza hasi 2014 gusubiza hasi ndabizi neza ko indimi zari nkeya ubu ngubu ubwo ntabwo namenya aho bigeze ariko icyonzi cyo n'ubundi indimi ziracyari nkeya. None se nta mashuri ari inaha? Amashuri arahari urugero EFK CM za mege biba bihari ariko ugasanga abana n'ubundi babyiga kuko kundi mwarimu aza agatanga icyigisho akagenda umwana akiga hari ababoroka hari ababyiga babyumva ariko 50% ndahamya yuko indimi nazihari. Icyifuzo cyanyu nk'urubyiruko ni iki? Icyifuzo hari ukuntu ugenda ugasanga ahandi bateye imbere bafite nk'icyumba cyigisha icyongereza igifaransa
umuntu wenda akaba yanishyura ku giti cye ariko hakaba hari abarimu b'inzobere bazi icyongereza azi kuzamura umwana neza akamenya kuvuga atinyutse ku buryo n'undi muntu wava handa abasha kumubwira ati bimeze gutya wamubaza ati se mu gice kiwanyu bihagaze gute akaba yakubwira se n'umukerarugendo uri ku rugendo ukaba wamuyobora inzira Tuyakomereze ku makuru hajyanye n'icyorezo cya COVID-19 hano mu Rwanda aho Minisiteri y'Ubuzima mu Rwanda yatangaje ko ku munsi w'ejo hashize ku itariki 26 Ukuboza uyu mwaka mu Rwanda habonetse abanduye bashya bagera kuri 515 bakaba barabonetse mu byafashwe bigera ku 12,469 umuntu umwe niwe wishwe na COVID-19 ku munsi w'ejo bituma kugeza kuri ubu mu Rwanda hamaze guhitanwa n'icyorezo cya COVID-19 bose hamwe abahari 1,347 kugeza kuri ubu ngubu ku munsi bw'ejo kandi hari abahawe doze ya mbere bagera ku 23,751 abahawe doze ya kabiri ku munsi bw'ejo 22,544 mu gihe abahawe doze yo gushimangira hari 4,320 muri rusange abantu bamaze guhabwa doze imwe mu Rwanda baragera kuri 77,587 n'abantu bagera kuri 88 ukugeza kuri ubu ngubu habagiye mu bitaro bashya ku munsi w'ejo bari 9 abantu bagaragaye ku munsi w'ejo bagera kuri 515 barimo 335 mu mujyi wa Kigali akaza 65 wo mu karere ka Rubavu 30 wo mu karere ka Rwamagana 19 mu karere ka Musanze 17 mu karere ka Huye 15 mu karere ka Kamonyi 8 Nyanza Muhanga 8 Nyagatare 4 Burera 4 Ngoma 3 Ngororero 2 Rulindo 2 Nyaruguru hagaragaye abarwayi bashya bagera kuri 2 naho mu karere ka Gatsibo hagaragaye umurwayi umwe mu turere tugaragaye mu murwayi w'icyorezo cya COVID-19 harimo akarere ka Gakenke Gicumbi Gisagara Nyamagabe Ruhango Bugesera Kayonza Kirehe Karongi Nyabihu Nyamasheke Rusizi ndetse na karere ka Rutsiro Reka twerekeze mu makuru ari kuvugwa hanze y'u Rwanda tuyeye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aho ku munsi w'ejo ku cyumweru ku itariki 26 Ukuboza uyu mwaka Perezida w'Igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi yasezeranyije abaturage ba Beniko agiye guhiga no kumaraho burundu abaherutse kugaba igitero cyahitanye abantu 6 ku wa 6 ku itariki 25 Ukuboza uyu mwaka no kuvuga kuri Noheli aba bantu 6 baguye mu gitero cy'ubwiyahuzi cyagabwe mu burasirazuba bw'icyo gihugu Ibeni umwiyahuzi waturikije icyo gisasu mbere yo kwinjira muri restora cyaturikiyemo polisi yagerageje kumukumira ariko ngo birangira yiturikije ageze mu marembo yayo we n'abandi bantu 5 bahise bapfa nkuko aya makuru yatanzwe n'ubuvugizi wa guverinoma Patrick Muyaya yavuze ko abantu 13 bakomerekiye muri icyo gitero kugeza ubu kitaragira aho umutwe wari wose urakigamba nubwo bikekwa ko ngo ari ADF usanzwe ufitanye isano na Islamic State Twerekeje mu gihugu cya Somalia Perezida w'igihugu cya Somalia Mohamed Abdullahi Mohamed yahagaritse Minisitiri w'Intebe Mohamed Hussein Lobre amushinja kubangamira iperereza ku birego bya ruswa itangazo ryaturutse mu biro by'umukuru w'igihugu muri Somalia rivuga ko Minisitiri w'Intebe yahagaritswe kuko ngo yaramaze igihe agaragara mu bikorwa bya ruswa bivugwa kandi ko ngo yabangamiraga iperereza ryakorwaga ku butaka yigwijeho mu buryo bunyuranyije n'amategeko mu bantu hagati ya Perezida na Minisitiri w'Intebe w'igihugu cya Somalia wari umaze igihe urimo agatotsi ku buryo ngo hari ubwoba ko ushobora gutuma amatora ateganyijwe muri iki gihugu ataba ku cyumweru Robre yashinje Perezida gushaka kubangamira ibikorwa by'amatora uretse Minisitiri w'Intebe umugaba mukuru w'ingabo zirwanira mu mazi Adi Hamid Mohamed Dirir nawe yakuwe mu nshingano kubera iperereza ari gukorwaho kugeza kuri ubu ngubu muri icyo gihugu cya Somalia
Perezida w'igihugu cy'Uburusiya Vladimir Putin yavuze ko mu gihe umuryango uhuza igisirikare cy'ibihugu biri mu majyaruguru y'inyanja ya Atlantique na Togo wakomeza umugambi wawo wo kwakira Ukraine nk'umunyamuryango mushya, Uburusiya bufite amahitamo menshi bwakoresha mu guhangana n'icyo kibazo, nubwo atigeze asobanura niba ayo mahitamo harimo intambara yeruye. Uyu muyobozi hari gusaba NATO kutemerera Ukraine kuba umunyamuryango wayo ndetse igasubiza inyuma ingabo n'ibikoresho byayo by'intambara Uburusiya buvuga ko ngo bwegerejwe. NATO ntibikozwa kuko ivuga ko ifite uburenganzira bwose bwo kwakira igihugu ishaka mu gihe cyose cyujuje ibisabwa, bityo ko Perezida Putin atari ufite uburenganzira bwo kugena imikorere ya NATO nk'uko babitangaje. Icyakora Putin avuga ko mu gihe NATO yakwakira Ukraine yabirenze umurongo utukura, bityo bikaba byatuma Uburusiya bushaka icyo bubikoraho. Perezida w'igihugu cy'Uburusiya yasobanuye ko igihugu cye ngo gifite amahitamo menshi mu byakorwa, byose bikazaterwa n'amahitamo azahabwa n'abayobozi b'igisirikare cy'igihugu cye. Ahagataho Uburusiya ngo buritegura kwinjira mu biganiro na NATO biteganyijwe mu ntangiriro z'umwaka utaha 2022, aho bizarebera hamwe iki kibazo ngo hagasuzumwa ubusabe n'impungenge z'Uburusiya mu rwego rwo gushaka umuti urambye. Amakuru ari kuvugwa hanze y'u Rwanda, reka tuyasurize mu gihugu cy'Ubuyapani, aho urubura rwinshi rwahagaritse ubuzima mu Buyapani ruteza biteza ibibazo ngo aho habayeho umubyigano w'ibinyabiziga ngo w'ibinyabizima, ndetse ingendo z'indege zirahagarikwa mu gihe na gari ya moshi ngo zitakoze uko bikwiriye. Nibura imiryango 3200 ngo yabuze umuriro mu turere dutandukanye, nta muntu urabura ubuzima bitewe n'ubukonje cyangwa se ngo agire impanuka iturutse kuri iki kibazo. Agace kibasiwe n'urubura kari mu nkengero z'inyanja z'Ubuyapani uhereye mu majyaruguru kugera mu burengerazuba bw'igihugu. Uko iminsi ishira niko uduce twa Kansai na Tokai turushaho gukonja, cyo kimwe n'utwa Shikoku na Kushu. Reka twitse mu kanyamakuru hirwe avugwa mu mikino. Reka dakire mugenzi wanjye Jean Craig wiriwe neza. Wiriwe neza Liliane. Mu mikino hari kuvugwa iki? Mikino harimo haravugwa shampiyona izakomeza ku munsi w'ejo n'ubundi. Ku munsi w'ejo hashize ku cyumweru hakinwaga umukino w'ikirarane wahuza ikipe ya APR FC ndetse n'ikipe ya Gasogi United. Umukino uza kurangira ikipe ya APR FC itsinze ibitego 2 ku busa. Mu gihe kandi ku munsi w'ejo nabwo shampiyona izakomeza, izabikomeza rero aho ama ekipe azabakina ku buryo bugiye butandukanye. Aho nka ekipe ya Marine izakina n'ikipe ya Rest, Musanze igakina n'ikipe ya Etincelles, Gicumbi igakina n'ikipe ya Lyon Sport mu kino zabere Gicumbi ku isaha ya 9. Ku munsi w'ejo bundi APR FC izakira ikipe ya Espoir kuri Kigali Stadium, Bugesera yakira ikipe ya Kivu Sport, naho Police FC yakira ikipe ya Gasogi United. Ejo bundi Rutsiro izakira ikipe ya Gorilla, AS Kigali yakira ikipe ya Mukura Victory Sport Erwazir, naho ekipe Nyes iyo ni match izabera kuri Stade ya Kigali nayo. Mu gihe kandi twa nyuma y'umukino wabaye ku munsi w'ejo w'ubita Mbogo Ari mu defenseur ekipe ya Gasogi United, umusifuzi umutoza w'ikipe ya Gasogi ni Gibu Kasa, akaba yarahise avuga yuko ngo amwirukanye rwose kubera ikosa yakoze ngo amaze iminsi agenda akora amakosa amwe. Bituraza kugenda tubigarukaho. Mu gihe tuza kunyura muri Lyon Sport, nabo basangiraga na perezida wabo cyangwa se ekipe ya Lyon Sport muri rusange yasangiraga na perezida wabo abifuriza n'umwaka mushya muhire, ariko kandi anababwira ko bitwaye neza, anababwira yuko hari ukundi bashobora kuba bakwitwara bagatangira umwaka neza nanone ko bashaka igikombe. Turaza kunyura muri CAN 2021
Senegal yingiye ndetse na ekipe ya Guinea izi ni ekipe ebyiri z'ibihugu zizaza kwitegurira hano mu Rwanda ziragera hano mu Rwanda kuri uyu munsi abita ba Sadio Mane araza kuba bari hano mu Rwanda mu gihe bazakina imikino igera kuri ibiri nubwo uwa gatatu utari wemezwa ugomba kuba ku itariki esheshatu uwa mbere bazakina ku itariki ebyiri n'ikipe ya Guinea mu gihe uwa kabiri bazakina ku itariki enye n'ikipe ya Senegal ariko kandi hakaba hateganya yuko bashobora gukina undi mukino wa kabiri na Guinea nanone mu gihe kandi tuza kuva aho ngaho tukanyarukira Ethiopia yo yamaze kuba igera mu gihugu cya Cameroon rero yuko ama ekipe menshi yatangiye camp cyangwa se yatangiye kwitegura iki gikombe kuri uyu munsi dore ko bamaze no kugenda bahamagara ama ekipe agiye atandukanye mu gihe kandi tuza kuva aho ngaho tukanyarukira none tukiri kuri CAN nuko bavuze yuko ama ekipe ku mugabane burayi azaribera cyangwa se azarekura aba bakinnyi b'Abanyafurika bakina iburayi ku itariki enye no kuvuga ngo bazabarekura buri minsi 5 gusa kugira ngo imikino ibe nabo bakavuga yuko ku itariki 6 bazaba bafite imikino ati rero nitumara gukina iyo mikino nibwo tuzahita tubarekura kipe nka Liverpool izaba ifite ibibazo ko Mohamed Salah nta uzaba urimo azaza gukinira Misiri Sadio Mane nta uzaba hari nabandi benshi cyane na Bide Koketa urumva rero yuko ekipe ya Liverpool rimwe muri ekipe zitorohewe kandi yaririmo irwana igikombe cya Premier League hariya muri mu Bwongereza turaza kuvuga ngo tunyarukire turebe uko ama ekipe no munda akomeje kugenda yitegura ariko turaza kunyura muri Barcelona harimo umusore w'umunyamaroko bita Ez Abde uyu nguyu rero ku myaka ya 20 yavukiye ari mu gihugu cya Espagne ariko avuka ku babyeyi b'abanyamaroke Espagne rero yamushakaga ariko kugira ngo azayikinire ariko yababwiye ati wapi nzakinira igihugu cyanjye cy'ababyeyi cyangwa se cy'amavuko y'ababyeyi banjye mu gihe kandi tuza kunyura muri Premier League naho hari imikino yabaga ku munsi wejo ndetse muri ku munsi wejo kuri Boxing Day aho imwe mu mikino itagiye iba rero aho navuga ko ekipe nka Manchester City yaje kunyagira ekipe ya Leicester City ibitego 6-3 mu gihe Norwich City yaje kunyagirwa n'ikipe ya Arsenal ibitego 5-5 Tottenham Hotspur za gutsinda ekipe ya Crystal Palace ibitego 3-3 West Ham za gutsindwa n'ikipe ya Southampton ibitego 2-3 Aston Villa itsinda ekipe itsinwa n'ikipe ya Chelsea 3-1 mu gihe Brighton yaje gutsinda ekipe ya Brentford y'umukino wa Crystal Palace na Tottenham Hotspur umutoza wa Crystal Palace Patrick Vieira ntago yarahari mu gihe kandi nanone undi mukino umutoza atari ahari ni Aston Villa ekipe bwakinaga n'ikipe ya Chelsea kuko Steven Gerrard nawe yarwaye COVID-19 abatoza bose indi mikino yaburirijwemo itarabaye ni Liverpool yagomba gukina n'ikipe ya Leeds Wolves yagomba gukina n'ikipe ya Watford mu gihe na Bane yagomba gukina n'ikipe ya Everton iyi mikino ntabwo yabaye rero kubera COVID-19 ikomeje kuba yigira nabi hariya muri ariya makipe umukino kandi none wari utegerejwe kuba ku munsi w'ejo wagomba guhuza ikipe ya Wolves ndetse n'ikipe ya Liverpool ya Arsenal uyu mukino nabwo nta nawo ntabwo kibaye kuko imibare yabanduye iyi COVID hariya muri aya makipe ikomeje kugenda yiyongera muri rusange Reka ngushimire cyane Jire Craig tugejeje ku musozo w'amakuru twari twabateguriye muri aya masaha ya saa sita Generaliane Hiradukunda mukomeze mu rugerwe na gahunda BTN TV yabateguriye andi makuru no ku isaha ya saa 12 mu buryo bw'incamake ndetse no ku isaha ya saa 3 z'umugoroba mu buryo burambuye mukomeze mugire ibihe byiza